ntabwo wamugiyeho mu gihe wemera kuba waragiye hejuru y'umuntu ubyemera neza wa murongo yuzi neza ko narangije nta nubwo nabonye aho niho nashakaga yavuye ikimeze gutyo ntabwo warangije none se ura none se ese ubu ngubu ko umuntu ujya hejuru ubundi bumukorera agaso suko utwa no kwinyibagiza yinyibagiza aravuze ngo niyigeze arangize kugira ngo ubwo ari ukoze umwanya ungana icyo tumutara akoze ngo urange none se ubwo ni na ushingira se ubwo kutamute 15 minota 15 minota nayo yakora biri se urengeje umunota umwe anije we wanarangiza utarana kigera hari ubukoze ntoki nzagucure bufune ndagucure bufune nabaza anje twabonanye rimwe hehe mu buriri cyangwa mu muhanda mu buriri muburire wari wambaye kapoti cyangwa wari uri kizimbabwe buriya rero ubwo jyewe turagiye nzimize menumuceri wizimize ukunda umurya kama kawunga umurya kama kawunga muri make yari nyama kwa nyama ni nyama kwa nyama okay ugize neza songo kutangiye kwihakana inda urihakanira iki inda impamvu njyewe nihakana inda harabanje njyewe ndasubira mu ijambo nigeze kuvuga ubushize harabanshaka icyororo nimba ninjerisi nimba ni filizone I don't never cross in a pub njyewe nshingiye bagushakaho icyororo ako marondera umuntu asuka koko taye yanjye nimagukuruke gatere taye yanjye bahita kibaruma yarababaje asugaso nkawe koko nk'umuntu wapfaga gushaka icyoro yabagukurikiye ako dore ikibiraro cye bugabo nk'ubu ngubu buba bufite amafaranga my friend ujya abona wa mwana wikundira ko afite ajye ugenda mu by'inkundo abashaka amafaranga yaza amusekera kuvuga ati baranyemera barankunda ndi boga ndi ki wowe ubwo ngubu umuntu ushaka icyo noze wowe ushaka ifaranga utazi ukuntu rivuna wowe urushaka mu buye nyine waba ashaka amafaranga kuko wowe ntago abagukeneye icyororo my friend uretse uriya mwana wahobagije ahubwo banza warangije wamubwije uko birashoboka ako se ngiye dore n'ibi ngibi nyavuga ngo wane dore ikintu cya kandi vidi nuko ngiye wumva ngo uyu ngo tuba dushwana tugira gute impamvu ngiye kano kagabo nkawe kariyemere icyo ni ikintu cya mbere nimba amafaranga ngiye sinzana wenda yakuye amafaranga nimba ari ya mwongozo tukaba kikweza ahantu hose uriya mukobwa anje nawe ngiye cyazama nkazanaganira nawe ikintu yakundiye gasongo ni amafaranga yari yamukunze bya nyabyo ni amafaranga yamukurikiyeho kuko ahantu henshi njya mbona uyu mugabo abagenda yirukanka inyuma y'udukobwa this is lifestyle y'abakinnyi bo mu butumwa bugufi kora subscribe share comment biremewe yes this is Rwanda Paparazzi TV ikiganiro ni lifestyle nkuko mubaze kubimenyera tubahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ariko mbere yuko tubaha ikaze guys muhora mureba Rwanda Paparazzi TV mukaza mukaturunguruka mufashe telefoni zanyu mukareba mukishima tukabasetsa mukishima kubera iki mudakanda subscribe right now kanda subscribe hirya gato ku nzogera hanyuma ube uraturemeye uyu munsi turi kumwe na Koko ndetse na Gasongo mwababonye ngabo imbere ya kamera zacu bahora bashondana wagira ngo ni ntuza sinzi ibyo Gasongo rero bari ku abasa n'uri gutereta mu mayeri ehe mwe mukomeze mushondane abari bareba bari kubareba ariko Gasongo ko mba ndeba ari ndagufata he ubundi Gasongo guys ikiganiro ni lifestyle uba mwababonye baba bashondagurana ni Koko ndetse na Gasongo mureke dutangire ikiganiro sasa Gasongo umeze ute ko tukuvuga gahoro se kubera uri kureba wegereye Koko niko umeze ute songo umva ntabwo navuga ngo umeze neza harabura iki ikintu mbura niyateka kwapura ariko Gasongo wagiye ugabanya icyo bita ifemba wese teka uri kuvuga ni iyihe noneze urabona we nagazegega pfundikiye kabwayi gagaye
kwa pranye ndabanye uburaya dukora ikiganiro eh naga uburaya ariko aricyo twitaye ukundi ayikundi yo ayikundi yo yes none ubwo mu yandi magambo ayikundi biri kwibwira koko se kuko nuzi kajya gushinuza kubitata uzi ko yutangiye kuvuga ibyo bintu mutabyumva kimwe yo niyo yaniga ni nkari nzabyemera ariko yego niga niyo yaniga ni nkari nzabyemera ariko nchinze kuko uri ibintu koko ajya vuga uretse ko na muhano zuhanuri wawe ariko nokuri arahantu bibarokuri ariko nanjye nkihagararaho ngembwe iryo roho urumva nanjye ngabana nyine ngavuga ni kwa plan ni kwa plan ni kanje muri action master plan yego pa twanyaguze ariko ngendeye kuno hayinukankure yesu we nacyo nagendera kuno kwa plan nasanga hara havugisha ukuri ubundi nayo ngasanga nyobya ariko rago bizo muhana gura icyaha kuko ndibuka kano kamwe tutarazinga abantu bakoze kare gakino bajya kwitsimba abakoze gakino ki akahe gakino uri kusaba kuvuga ka pop mic ko kuryana pop mic ko kuryana urumva noneho baravuga ngo baritsimbye ngo bitsimbye Jesus ngo bagiye mu nzu barakinze noneho nzakubacanira itara nkuko ujye ubikora nkuko njye mbikora ukuntu nanjye ntabwo nakwikuraho icyaha nkubise terebuteri nsanga nyine niyo zahannye yambo urumva ndanjye ndavuga ni se ko mwitsinda ijisho ry'umuntu mwebwe nkambona ari kwa kanjogera bimeze gute ubwo nyine barambwira ati so icya mbere ni head ni mu mutwe head okay sanze rero head ariyo meditation nanjye nashyize hasi agapira nanjye ndabuguza hari nuko nkore hasi kugira ngo utangureho gasa reka twakire koko koko amakuru yawe kuvuga buhoro se ni meza nibyo nashaka ngo uvuge cyane umeze ute se wongeye uhuye na gasongo ye gasongo icyo mfa naba afite uburaya bwinshi kandi sinjya nkunda abagabo b'indaya abafite uburaya bwinshi ariko gasongo uburaya buterwa n'iki ni amafaranga mwongo zarafata amafaranga atabasara rero gasongo rero yayabonye ari mukuru arimo aragaruza igihe ntukareba kashaje we arimo aragaruza igihe abonye yigondera hanjye agira ngo abandi bose niko yabafata time is money ahubwo uvuze kuri anje yo tarakura niyongera kunkoro ndatamujombe ngumi nakubwira ibyo bose wari umujomba se koko ntabwo yabikora urukundo nkunda agukunda aha tukiri aho ngaho gasongo uzi impamvu naguhuje na koko uyu munsi urawuzi ntabwo uwuzi njyewe nje kumena umuceri kandi impamvu nabahuje ni ukuvuga yuko ajya gushobora tugize gutya mu minsi yashize birazwi ko uri sheri wa Ange mu kiganiro twakoze atubwira ko wamuteye inda ikiganiro cy'ubushize atubwira ko wamuteye inda ati njyewe rwose gasongo yarankomye yanteye inda noneho rero ubu kano kanya ndashaka ugasongo abantu baratubwiye muri comment baratubwira bati tuzatuzanire gasongo ibyo bintu abitubwire neza icara kwanza noneho nibwo rero uyu munsi nashatse kugira ngo nze mbikubaze uri kumwe na koko banze tuganire noneho rero gasongo kuva cyagiye twakora interview yaherutse sinigeze nongera kukubona ubwo uretse interview yindi nangiye kubonamo ni igihe nabasangaga muri anniversaire wewe na nuriya mukobwa witwa Rehema so gasongo rero ibintu biteye gute Ange wamuteye inda yarabikubwiye ko wamuteye inda cyangwa ntabyuze yewe nshingiye yuko twigeze kubonana rimwe gusa nigeze kubonana mu buhe buryo mu nzira mugenda cyangwa mu buriri ubwo ni mu mashyi no mu mudiyo ni mu mashyi no mu mudiyo ni en general pa pratique hariya bavuga ngo icyo sheri sheri nari mbyiteguye ahubwo nabwo mbega abakureba barashaka kumva icyo uvuga kuri ibi ngibi icyo ngira ngo mbabwire Ange twabonanye rimwe hehe mu buriri cyangwa mu muhanda mu buriri mu buriri wari wambaye kapoti cyangwa wari uri kizimbabwe buriya rero ubwo njyewe turagiye reka nzimize
Menu muceri. Muceri rero. Eh. Oh kunda. Eh. Umurya kama kawunga. Umurya kama kawunga. Kama kawunga. Muri mache yari nyama kwa nyama. Ni nyama kwa nyama. Okay. Yes, ugize neza. Muri nyama na nyama, muri nyama kwa nyama wakoze. Mu byukuri havuyemo umwana. Ibyo wamuteye nda ura ibyo bintu ari ikintu biziho cyangwa ntacyo biziho komerese urabizi ko havuye mu mwana cyangwa nabyo ngiye cyo najya nkubwire cyambire kubona n'umuntu nako ari ko kubyara kubonana n'umuntu siko kubyara uko ngiye nshingiye kuno uribuka muterera ivi kwari tugira ngo mbega mbashe kunoza nagaruka gushidikanya aguhe icyizere ko agizere ko atazanca yes nanjye mfite wenda spokore wo siye na nini ariko ngiye cyo ziko se mwaka bosi gasongo yego ajuriya ariko nawe ureba kurero ya mwana ya guca wa viti nuko rero tuzaje tuvugisha ukuri ntabwo nsubije ibyo nakubajije wamuteye inda ntiwayimuteye wamuteye inda cyangwa ntawe wamuteye nasukuma umoja nasukuma umoja nakoze rimwe rero njyewe ntabwo ndi umudogiteri wa jenekologe sibyo ikizima ni uko njyewe twahuriye muri ambiyansi sibyo umusaba urukundo umwana aroma neza nandi cyo mushinja ari kiyonda njyewe ndarongora ariko ntabwo njya nerinda ngo uritonda ukavuga uti uburuko ngo wowe uryamana nabo ariko ntutera inda kubera iki ntanga zawe n'amazi cyangwa n'iki njyewe rero dore impamvu njyewe nkubwira ubishingiye kuki ikintu njyewe nshingiye wumve neza koko wumve icyo agiye kuvuga ese koko njyewe rero icara njyewe reka nkubwize ukuri ukiyemera ariko urumva abantu mubonana ku munsi ku munsi ababonana nawe ku munsi ku munsi wowe urabizi ko ajya abonana n'abagabo amprise kubonana mu buryo ni urugero utanze cyangwa urabizi ko ajya hari abagabo ajya abonana nabo ese bakubonana nabo ushaka kuvuga ni iki njyewe ntabwo nzi yuko abonana n'abantu ariko yize ibintu byo ya sisteme ibiki sisteme y'ibiki ase undi yavuze amagambo ara nawe njya ngundo amagambo rero arambuye nakomeza kujya iyo uraranye n'umuntu cyangwa se umubonanye ni kwita utera ushobora guhita uyitera nese waba ubizi neza niba utatenda cyangwa wayitera ahubwo ngiye dore ikintu bamora ngo banyita ngo kabosi ngo nimba nkozeho buri muntu wese aba ushaka kunyiyitirira nese kuki wigize buhoro ntabwo ndi buhoro unase wagiye wambara prudence nimba wawe ubundi kuki utambara prudence ibintu ni bibiri yamara ngo yakoresheje prudence icyo yakoreye aho ngaho yavuze ngo yakubize nyama kwa nyama nashakaga icyumva nese kukivuga ngo nawe ukaba uri kwihakana gute kutateye ariko se reka mbibariza akantu kamwe iyo ukoze akantu gutya two shot cyangwa one shot niko uhita urema yose ni imana kubwirwa n'iki se niba waramye cyangwa utaremye ntabwo urongora se ntabwo ujyaho washuka ntabwo umva aho yaguye kugwa ntabwo ariko kurema ntiyandi kukubaza niba warongoye warangije hari ukurongora aya na test hari ukurongora nk'ubu ntabwo njya mbukunda ibindi bintu ni bibiri video yakubajije wamutenda ntandi wamuteye njyewe ntayo nigeze mutera ntabwo amugiyeho ntabwo amugiyeho iyo ugiye kuri moto ikakujyana ijya bisindo wowe uravuga ngo vidi anje yakubwiye ko agasonga ari wamuteye yaravuze mu kiganiro igihe twakoranaga ikiganiro ari kuruka yavuze ko inda yayitewe na gasongo yego yavuze ko inda yayitewe na gasongo uyu munsi rero ikintu nazaniye gasongo nashatse tumubaze turi kumwe kuko ndabizi jyewe iyo njya kuba mwihereranye ntiyajyaga kubyemera noneho jyewe ndi kwibaza gasongo ko utangiye kwihakana inda urihakanira ikinda impamvu njyewe ntihakane inda njyewe ndasubira mu ijambo nigeze kuvuga ubushize hari abanshakaho icyororo nimba ni injerisi nimba ni filizone ariyo icyororo i don't never close in pub
Yo nchingiye bagushaka hicyoro ako maro ndere mu asuko ko ryo byanjye n'amaguruke gatere aho ndebere tayaje bahita kibaruma ndu ndebere yarababaje asugaso nkawe koko nk'umuntu wafanga gushaka hicyoro yabagukurikiye ako ndore kibirero cyo bugabo nk'ubu ngubu babufite amafaranga my friend ujyabona wa mwana wikundira ko afuta ugenda mu byinkundo abashaka amafaranga yaza musekera kuvuga ati baranyemera barankunda ndi boga ndi kiwahubwo ngubumuna ushaka ikirecho noze wo ushaka ifaranga utazi kuntu rivuna wowe burushaka mu buye nyine wabashaka amafaranga ko we naga bagukeneye icyororo my friend uretse uriya mwana wahobagije ahubwo banza warahamuruza kuko naga icyo kicyana wahobagije reka twinjire reka mwoko gasongo vida ko sikongere kwiyemera niyo gasongo gasongo karabo kicara kareba hari uri guhakana gaso nicara areba hari yange nda anje urabizi impamvu urabizi impamvu ngewe nakunzira ibyo yanze ibyo ibyo anje avuga anje ubwe twakundanye yarafite ubundi yindi nchorekeye ubundi mugabo we urabizi neza mbifite amakuru ari watch niba ubizi neza ko yarafite undi mugabo kuki wamutereye impamvu uramutereye ibyo ibazo n'abadukurikira bose bose bazavuga muri comedy ari cyo twita slang Srenge? Srenge. Eh. Sivyo? Eh. Uriya ukubesha kagwemba nawo mubesha kumukorera. Eh. Turi kumwe. Eh. Ubwo ninjye muri yo password. Eh. Anje nabonye ikintu yarameze. Mu byukuri. Mbona nakuntu nzamukoraho icyo nifuzaga. Icyo wifuzaga. Yes. Nanjye nkora icyo twita article 15. Economy. Nkora icyo twita sinzi buryo kinabikubwira nawe urabyumva babivuze mu buryo umva ariko mu buryo nzi urumva uvuge mu buryo nzi nageze kugira ngo mbashe kumushushanya muri make we waramushushanya naramunyusha naramushushanya ibi bintu naramutsa byumvise akigufata kuri umugabo we uri umusheri uri umufiyanse uratekereza azabyakira gute kandi agifite nini urabizi uzagake byo ahantu gatambikiye ngaka ni nkuko ndangije kumuterera ivi nawe atigeze amishurira ngo yigeze abana n'umugabo ubwo rero biba meka ngo heke noneho bibaye ngombwa namurasha gatego reka mwemere wenda ariko kari muri pozo okay ntiyabiguhishuriye ko mbega ngakubwiza ukuri ko hari undi muntu yari afite yaranceze nanjye ndamucenga uramucenga ubu rero agapira kageze kuri tele okay na ukageze kuri tele uraho mbere yuko njya kuri koko nawe ajye muhe ijambo aho ngaho uri neza neza none ko uvuga ko wamucenze nawe nkuko yagucenze none ubu ngubu urukundo rwanyu urabona ruzaba ruzakomeza rugihagaze nkuko rwari rumeze namara kumva kuri kwihakana nshingiye rero ku kintu kimwe ngiye kukubwira mfite umugore wanjye tubyaranye abana batatu ehe witwa Aime awisumuza navuba ni ndakumukubaza wawe waramutaye abadukurikirana babyibuke bibuke ikiganiro twakoranye n'umugore witwa Aime noneho rero uriya twahuriye mu migitandukanye nkanjye nka boss muri make Ange ni ihabara Ange bamwita spare tire cyangwa se reserve very well nibyo ashaka kuvuga ahubwo ngiye nkamufasha kubyuzuza ko ndi kubona nkabona ari byo ashaka kuvuga ariko reka zajya gukora oya komeza uvuga ibyo turi kuvuga Ange mu byukuri hajemo ikintu cyitwa iyobera ritagatifu ni padiri ajya tubwira Anje ni yambwiye ko yigeze umugabo. Nanjye sinamubwiye yuko yigeze nigeze umugore. Ubwo rero byahwanye nk'amazi n'iki n'ubufu. Ubu rero igisigaye ndagusaba. Sinzi ibyo uzakora. Sibyo? Kugira ngo sinzi ubwo ibisigaye ni haleluya. Aha koko. Wahanuye uyu mugabo. Ukamusobanurira ko umuntu ashobora kuryamana n'umugore akamukominda. Akarika ibintu byo gukomeza kwihakana wamubwije uko birashoboka ako se ngiye dore n'ibi ngibi nyavuga ngo wane dore ikintu kandi vidi nuko ngiye wumva ngo uyu nguyu ngo tuba dushwana tugira gute impamvu ngiye kano kagabo nkawe
kariyemera icyo ni ikintu cy'ambere nimba amafaranga nge sinza nwenda yakuye amafaranga nimba ari ya mwongozo tukaba kikweza ahantu hose uriya mukobwa anje nawe nge cyazama nkazanaganira nawe ikintu yakunde gasongo na amafaranga yari yamukunze byanyabyo na amafaranga yamukurikiyeho kuko ahantu henshi njya mbona uyu mugabo abagenda yirukanye nyuma y'udukobwa kandi ntagavuga amagambo afatika nukuza mbese we avugisha amafaranga none nge ndi gute wambwira ngo yarongoye rimwe ngo ntiyatera inda ntabwo amugiyeho mu gihe wemera kuba waragiye hejuru y'umuntu ubyemera neza wa murongo yuzi neza ko anarangije ntabwo aho niho nashakaga yavuye ikimeze gutyo n'imfuye ntabwo warangije do none se aha ura none se ese ubundi ubu ngubu ko kumuntu ujya hejuru ubundi ubu mukoresha suko rutona kwitegura n'inyubagiza aravuze ngo niyigeze arangize kugira ngo ubwo wari ukoze umwanya ungana icyo tumutara akoze ngo urangi none se ubwo ni na ushingira se ubwo kutamute 15 minota 15 ni nayo yakora biri se urengeje umunota umwe anigeye wanarangiza utarana kigera hari ubukoze no cyane nzagucure bufune ndasufure nzagucure bufune na bazo ntago wanyinjiramo ndaga nzagucure bufune na bazo arakubesha uzana yobera gaso azayobera handi vidi ntago nje ari fundi tangerwamo nzagucure bufune na bunyonga gasongo wibije minota 15 ubyanye nabanzu namure gasongo vugije ukuri wibeshya abantu wari ukoze iminota ingahe kugira ngo mbega reka umbwire mbega kugira ngo iriya proposize nari maze nka 10 minutes nka 10 minutes ukojejemo ariko wacacana kwa plani nane iyo uhita iminota 10 wayisurangiye oya ntabwo nigeze ndangiza ahubwo wowe mwazanye satani nazi niba ariko ahita gukura neza matsinda gikanyarira ndagenda ngo mfite amafi hasi nyiranya ndababwira ngo uwite utsindire ziriya nyabingi ubwo niwe ufite nyabingi ubundi nta nyabingi ufite iyo kurya uko nyabingi yo kurya uko sha gaso biri se reka nkubwire icyo nkora njye ndi anje gasongo umva nahita nkucura nimba nagucura nk'iki si anje ahari hose nimba wenda twumva nimba zana twumva nazihanganire gasongo ariko njyewe nshingiye yuko ajya avugana na vidi kandi iya vidi yanshatse mbona ndizera yuko adukurikirana nibi niyo mpamvu nkubwira ngo nanjye menye umuceri hasi ntabwo ubizi urumva ntabyo wewe simbizi ntabyo wewe ahubwo menye umuceri nanjye ubwo inkoko inuma itorogore gasogo gaso nese bundi reka ngiye nkwibare anje yari niwe wakubwiye ko twite cyangwa urabyumva anje yagize abikubwiraho ubundi muri make muri make ubyumva gute cyangwa wabibwiwe nawe yewe hari umukobwa w'inshuti ye nabyumvanye yo mbifata nk'ibigambo ahubwo negereje finally amishurira ibanga mbwira ngo sheri kagakintu twigeze gukina byagenze kamwe kitwa buryoye no wa mucoyi buryoye urawuzi ari bugarama sije uvuga utanshakira ari bugarama nukaje nkora aho gasore katwikane uje uvuga ibindi ariko njye utazamenyera karya umuswa utazamenyera nikuza amabuye nyenye gakuka amenyo yose ariko njye suzamenyera nyenye nyasi byo ni uzabasereza dore n'abafite gasogo witujijisha Deka aha turacyara gasongo uvuze kumenya umuceri wihakanye anje kwa karubanda umugore wataye umucyaro we wamujijije iki urabyumva koko nibyo byose birahari okay reka byose reka bye map umugore mwiza w'umwirabura ufite abana reka byumva hi map ako fite gusa nigeze kubona akora interview yego yampamagaye yawe wikizungereza yampamagaye yarampamagaye arambira ati ngwino nabonye ukoresha gasongo ndashaka kumbwira igiherera arimo mubwira ko gasongo muzi ko twanakoranye interview uwo mugore we wamuzijije iki ikintu namuzijije urumva nari ikintu yari icyuma kandi koko aracyari icyuma iki ngiye ikintu namuhoye na comptabilité agira urumva icyambere muri iyi si tugendera ku mubare niba rero nta mubare niba utari macuwa
urumva icyo giye rago mari kumwe nawe nzagenda wenda wenda nemere nikijwe irindi zina yego ariko ndee umuntu ufite ikerekezo urebe umuntu ufite this is lifestyle yabakinye ba mu butumwa bugufi kora subscribe share comment biremewe muzamutureme vuga irya nyuma yego tujyaranye abana bo batatu ndabemera nawe ndamwemera ahubwo yigize nawe bihwewe ibije byose kwa kabosi kwa kabosi nimufungurire ijana 50 ijye imodoka yange buze nipine imodoka yange ese buryo ugira imodoka imwe se imodoka se buri urayitwara ukayishikira fite amafaranga gore cyakubita ababaye agaturika agaturika gasongo reka nkubaze ubwo umugore uburamutaye umaze kumutubwe genda gukurikirana sinshaka ko abadukurikira bose kuri Rwanda Paparazzi ndasaka nabo ko baza kumwe umugore uburamutaye uvuyeyo uti urashaka umuntu ugira comptabilité anje wari wabonye ko afite comptabilité uriya anje rero niki wari wamwikanzemo ikintu namwikanzemo kuko nabo wajya kuryamana n'umuntu mutaraganiriye yego yabwiye section yuze n'amashuri afite ndavuga ni wenda azagaruza ibyazimiye kumbi niyaserenge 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 bro turi kumwe niyaserenge none unsanga nawe nibiri hanze kiduka zaravunwe arambwira ati kakakiro twakiriye nagaraga kintu kandi ngo twararya ako anje ko yagukunza ukamuha 140,000 ngahe we nayo kumwana miliyoni akanzura heba urumva anje uriya n'ubu ndacyamukunda ariko ikintu turimo gupfa nuko ambwira ngo nakojeje uwo ngo rimwe urumva unateye aho kuki uyu mugabo arinjaje ntiravuze ngo n'umuntu wundi wabimubwiye rero naravuze ngo nabiri wabimubwiye umva se uzi kitonderwa nicyo kwibuka byanyuze muri ku muntu baganiriye arabimubwira si anje bwite si we wabikubwiye anje nago twari twabonana murabonana nese kuki utabimubwira na telefone sagira ntabwo muvuga ni ubabaye ahubwo ntegereje sauti yiwe ni ubabaye utegereje sauti yiwe ubu yisaye ikiganiro ni lifestyle kuri Rwanda Paparazzi TV wo mwumva ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ndi kumwe na Koko imbere ya kamera ndetse na Gasongo icyo nari nahurije Gasongo na Koko nari nashatse kubaza Gasongo nanze kumwihererana njyenyine muzana imbere ya Koko Koko ndamuzi Koko afite umukunzi we bakundana so kubera nk'umuntu ukunda udakunda guca ibintu ku ruhande niyo mpamvu nari namuzaniye Gasongo ngo amuhanure ariko agataho Gasongo aravuze ati jyewe ntabwo nemera iriya nda ubu rero urugendo rugiye kuhaba rundi ni ukuzahuza Gasongo na Ange Gasongo umunsi nzaguhuza na Ange ibi bintu uzabisubiramo nk'uko ubivuze cyangwa uzihakane mpagaze ku maguru abiri jyewe wibuka ijambo nakubwiye bamwe banshakaho icyoro sindi frizoni bagushakaho icyoro sindi frizoni sinjye mukorera bushake uri muri iyi si ndashaka bazaca n'ahandi mu yandi magambo muri make ntabwo ari njye bakorewe ubufindo Koko gira ikintu uvuga kuri uyu muntu wawe noneho njyemba nabuze icyo mvuga kereka hari nk'uwaka nkupa nkabanza nkakajwigiriza kugeza umwuka wanyuma ugashize kuko none se vide ubu warenze aho iki nimba umuntu yarafashe akiyambura ubwambure bwe bwose yarangiza ngo yabikoze ari mu gakino kesike ni guki wewe wifata ukajya kurya abantu n'umuntu udakunda ese uwo mwa iyo nda nimba koko kandi ukanamukoreshaho bango ukamurya bango mani utanikingira uwo mwana uzavuka nshimye ko wenda wa mwanga ariko ejo aho umwana mani nitwe tubibabariramo my friend umwana akica kukubaza papa umwana akazakura hangayika nshaka kubona papa none hibaze akavuka ewana se wumva ko ari umuntu wazengereze nyine ugasanga ni nk'akagabo nk'aka wala nje nahita nkajwigiriza na tutarwanira hano tutarwanira hano nje arabizi urabizi sinjya nkunda ubuntu bwiyemera wandaya y'umugabo uzi ko ku isi yawe rurema nta ndaya umugabo ibaho ubwo rero ndayaguze wari wowe uri umugabo agenda atwite ukamuhobagiza ngo ntabwo amute ntabwo wagize ute yaguterwa amacumu k'inkoraho vidi
reka nkubwe nimba uno mugabo adashaka ama tanga umutekano gazongo tanga umutekano nje gusaba video uranambaba oya oya gaso jewe jewe urinshi utanga kano kano njewe mba nazi nabaze ngikugira inama noneho ndumva okay gasongo gasongo ngiye kuzaguhuza n'abantu babiri ngiye kuzaguhuza na Ange zongere nguhuze witirirwa uri anateye inda Ange uwuzi wateye witirirwa se wabivuza nabo witirirwa se nwamugiyeho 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 akubundi bahumvuriye kiba humvura urugukaze se mwaka boss ubutumi birabinga ka boss mana uzantu barafite amafaranga bayagaye none uri yemera uraguza amashuri ari gitse nuzahura nacyo kiyakukumbe yose uze tujya gusaba uwo wimwe rega rero mbateraga agapinge avitireye kawubwira gasongo ufite diamond ngendaza kubwira ko karavana na gusengeye ubwo ubusarandambika ibiganza arabikurambika hagusengeye no kuri buri yase ubukise umva umva shitanu kunyi turagusengera turagusengera ndo umwera turagusengera wabyanga wabyembe ngaho gira icyumbira rugiye kumbira tujye kumusozo wa kintu kiganiro kiganiro rero hari icyo warugiye kumbira icyo narangiye kukubwira aviti nyemera mu cyubahiro cyawe igiye ndabyemeye sibyo ibe interview ariko wari wadusuye jewe naje nshaka kugira ngo mbahuze nkubaze ku kibazo cya Ange niyo mpamvu yo nagushwishwiburije wanshwishwiburije nabyumvise ariko ukemera ko uri ya mugore we wamutaye kandi yari yarakuntumye ngo nzakuzane yego ubwo rero nkorera umuti sinzi ibyo uzakora sinzi ibyo uzakora ariko ndagira ngo Ange luza bari kugashiha cyane ko kabakoreba kuva yakuye sinzi ibyo uzakora ariko ngiye cyo nkubwira cyo ngize umugisha nagiye mura n'umuvandimwe ukuntu koko akazajya ngira inama hejuru koko ari kukugira inama ajya yumva se unuka azajya umuraho kandi gaso nzakuvuga urajyaye urajyaye ko bazagukubita erega garde part ushawantuza umva hamve we nago bita umugero umwe nkahita mwitama mwitama aho gasa nkubu wa kanga kumuntu video bamba bari ukakanko oya ribi tazadufuga ya kwari kumva na tanga kufunya apfunya muri serie wa ushashi bapfunyika mu munyu reba ukubise mineri wafungirwa ye eh none uri mineri ngo none ho oya ni bagambo uri mineri gasongo kandi nuko mana kugira ibanga wibuke ko wajya guna tubwira ngo uracyara umusore ntaranashaka kumbe wibitse abana batatu umugore waramu abo ngabo nabuze ariko nakintu babuze nakintu babuze mitungo umugore wanjye yaratuye aratekanye umugore anatubeshye umugore wa yakumeneye umuceri umugore umvase wanyita Yakobo umvase umugore wa yakumeneye umuceri ngo uri umwezi kora ngo nagucuruza amabuye y'agaciro kandi watwemeje gucuruza y'agaciro yakumeneye umuceri umugore yakumeneye kando kashamana ubundi rero ubundi busonze muyihe kuko guki watubeshye ukabeshya abanyarwanda gucuruza amabuye y'agaciro kandi umugore yarakumeneye umuceri ko uguri umwezi koro yarabivuze muri indabi ugaruka rero aho masubize njyewe nshingiye business y'umugabo ntabwo ari ngombwa ngo proposal z'umugabo zose ngazibwira umugore sibyo muri make waratubeshye twebwe cyangwa wabeshye ninde ni twebwe cyangwa na abwiwe yarababeshye we yaratubeshye niyo mpamvu ngira ngo niba yaragutumye uzaduhuze umuceri uzayitumenekeraho genda abahuza vuba utagiye kure umugabo nyamugabo atabana mu cyaro n'umugore akazi Kigali umwaka ugashira ataranajya kubareba abagore b'i Kigali baramutwaye ubu bara mutwese no mubagore bose yakirukama nta mugore waruturi yawo mu cyaro akuriya nanye ndamwemera na uramwemera nemera subwa ibyo bimarira iki yicara kubaririza wagira ngo uruhinde nazo ugasongo muri South Africa gasongo South Africa inara runaka abundi kumufasha hiba yakuruse hano se avide ubundi afite inkomesha ingana mviruhande kanze mbere aka kana gufata ku ngufu umva nje nayicuzanye imikino gasongozo birazo tujye ku musozo w'ikiganiro hanyuma twikomereze ndumva ari byo kwakomeje ikiganiro ni lifestyle tugeze ku musozo w'ikiganiro nkuko mwabyumvaga ani Vidi Frank nkuko mubyumva mwe mwibuke gukanda subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV gasongo
Gasongo gasongo ni wewe ndi kureba ni wewe ndi kubwira. Aha. Dusoje ikiganiro twemeranyije ko nzaguhuza na madamu wawe. Wihakana Ange muhakabaho n'umugore mukuru wateye inda. Abana batatu. Hanyuma koko nitabyemeye ubyumva. Niba ngushaka nka kubura ubwo zaba ufite ikibazo. Ni Ange ushaka kumuhuza nawe se? Ashaka kumuhuza na Ange n'umugore yataye. Eh ako kana ahubwo aho ngawo. Shavidi ibyo ngibyo byo byaba ari sawa n'abantu bose bakurikiye Rwanda Paparazzi. Ako kantu bakagirira amatsiko. Gasonga ibyo bintu urabyemeye? Umva. Namaboko yombi. Sawa. Ariko nuwihakana Ange kazagukubitira imbere ya kamera. Ahubwo azajye guhura nawe yabanje gusezeriza. Gereka mbabwize ukuri nimuzamuje na Manchester United sibyo amakipe abiri ubwo nanjye nka koca urumva nzaba ndeba ukuntu uzahikura nzaba mbireba mbega n'urubambye ngo n'urubambye tugeze ku musozo w'ikiganiro koko gato yagenda tutaraba gusoza umaze iminsi nkubona kuri Koko TV show nkubona aho ngaho naye hari ibiganiro ucishacisha aho ngaho bisekeje na kumfutsu n'ibiki gira icyo uvuga gatoya kugira ngo abantu nabo abakunzi bacu naye bajye bagufollowinga barebe ibyo utegura kandi bakunzi mukurikiye Rwanda Paparazzi TV nange mfite channel nkoreraho yanjye Koko TV show ni koko wandika cha ebyiri cha o cha o ni koko TV show nyine nyuzabiganiro byinshi comedy bita kunsutsu ewana irimo umwana w'igisupu supu mbese ngiye kujya mba hama show zabiga bijya birebira bikarinda byirangirizaho ngiye kujya mbihipa ari mbehe na pasi n'undi nta n'imyaka ijana ariko aka ngaka niko azagira icyo kamza kuyiwe nacyo ayo nzakurumeka warenze hano na we wa murezi urumva yari ikintu nabasa nuko mwajyaho mukankora subscribe like share comment kugira ngo nanjye nyine mbashe kugiraho nigeza kandi dukunda abantu bose badukurikirana mu biganiro byose tugenda tunyuza kuri Rwanda Paparazzi ndetse n'ahandi nicyo cyogine nabifuriza ariko umukobwa wese igitsina cyose gore kibasha guhura na gasongo sinzi wenda ngo arabo bajye bakurikirana mujye bamugira inama kandi mumwirinde kuko sinyeka ko nakagira akatwiyahura ameze kandi ngo amanuka zaki kandi ngo amanuka zakizimba amanuka kizimbabwe nta nubwo umva ni bango pa ntabwo ari kizimbabwe ni gikonserimeti hanyuma mwabyumvise koko n'umwana wacu hano kuri Rwanda Paparazzi TV ibiganiro dukoranye nawe ni byinshi n'umwakteri mwiza azi kuganira akaye cyane cyane iyo yarakaye so mukomeze mu mukunde n'umwana mwiza cyane n'undi uzamushaka kuba yamutumira ashobora kumutumira nta kibazo akatwika atwika yimanukira kandi mwibuke kumuha subscribe niyo nkunga ikomeye tuba tubakeneyeho gasongo ngaho usezera abantu gasongo kwangu ndarumwambitse ngo ndavuze ngafite yewe nshingiye yuko mushiki wanjye runyambitse kandi bitewe n'ubwitonzi mfite na Tai Francoise ya yindi bagukunda Tai Francoise ya yindi banshakaho nyine wa muzigo inshuti zidukuri bagushakaho ngo n'icyororo hari icyororo nsabye abavandimwe badukurikiranye muri sisteme yacu turimo ko mwakomeza gukurikirana sisteme icyo twita icyo twakwita system fire koko turatwika guys tugeze ku musozo w'ikiganiro tubashimiye ko twabanye namwe tubararikiye ikiganiro kindi tuzakora hari ibiganiro tuzakora icya gasongo na madamu we ndetse na Ange nawe hakaba ikindi tuzabahuza nanone gasongo ndetse na nyina wa Mbogo nyina wa Mbogo muramuzi nawe tuzabahuza ubundi batwike higendere ni Vidi Franka nkuko bisanzwe Imana ibahezagire bye.